Ubuzima bwa muntu ni ishuri kandi ni urugendo. Hagati y'aho tuva n'aho tugana hari ikiraro kinini dusabwa kwambuka tukabaho twifuza kubamo. Uru rubuga The Bridge TV rugamije imitekerereze mpinduramatwara. Tujya inama zitwubaka mu rugendo rw'ubuzima kandi duhangana na byinshi bitubuza ubuzima. Kurikira iki kiganiro, ukora like na share kandi ntiwibagirwe gukora subscribe ngo ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi. Ibuka kandi gukora comments kugira ngo natwe tubone igitekerezo cyawe. Twinjire mu kiganiro. Bigiye guhinduka. Duhindura uburyo birakwiye, agaciro kacu gahoreho. Ubushobozi dufite tubukoreshe, impano zacu zitumurikire, indangagaciro zitugira abantu, tubeho none tubeho n'ejo. Iyi si turimo imeze nk'inyanja twogamo. Abantu dukikijwe n'ibintu byinshi kandi bitandukanye bifite amasomo menshi bishobora kutwigisha turamutse dufashe umwanya tukabyitaho. Bimwe biranejeje, ibindi birababaje. Bimwe biteye iseseme, ibindi biteye ishema. Bimwe birasekeje, ibindi biteye agahinda. Ibindi ni agahomamunwa. Ibi byose ariko byaba bibi cyangwa byiza, nta na kimwe kidakwiye kutwigisha, kuko ubu buzima tubamo ari ishuri ryigwa na buri wese, yaba bishaka cyangwa atabishaka. Nta mahitamo ahari kuri ibyo. Nta muhanga muri uru rugendo ngo yishyire hejuru yirate, kuko hatisi yamutamaza, ibyo yibwiye bikaba amateka. Umuntu niwe kiremwa cyonyine gifite ubwenge bwuzuye, kandi ubu bwenge butuma agira ubushobozi bwo kugena icyerekezo aganamo, bityo imibereho ye ikajya mbere. Umuntu yifitemo ubushobozi bukomeye bwo guhanga ibindi bintu bishya yifashishije ibidukikije. Ibi bigatuma imibereho yiba myiza kurushaho kandi ikagirira akamaro buri wese. Umuntu wese hatitawe ku kigero arimo, ku hantu akomoka, ku bwoko bwe, ku rurimi rwe avuga n'uko aruvuga, ndetse n'ikindi cyose watekereza, afite agaciro ndetse yifitemo ubutunzi bukomeye. Nta muntu n'umwe udafite umwihariko we mu byo ashoboye. Nta muntu n'umwe udafite impano yihariye. Ubyemere cyangwa ubyange, nta muntu n'umwe udafitiye abandi akamaro. Impano dufite zigomba kuzuzanya n'iz'abandi, zikaturemera imibereho mishya kandi myiza. Icyakora ni ngombwa ko muri byose indangagaciro nyamuntu zihabwa umwanya wa mbere, kugira ngo zidufashe kugana mu byo twifuza. Kuko iyo bitabaye ibyo, umuntu ashobora kureba ku nyungu ze gusa, akabangamira abandi cyangwa akabavutsa uburenganzira, mu gihe dukwiye twese kwisanzura no gusangira ibyiza isi yacu ifite, dore ko mu kubaho kwacu nta wagize uruhare ruruta urw'undi, ahubwo iyi si twese twayisanzemo, maze dutangira urugendo rw'ubuzima dutyo. Dukwiye kugira impano ibeshaho, impano itanga ubuzima, impano irema, impano igarura uwenda kuducika, ikazura n'uwari upfuye. Kubaho rero ni ibya buri wese, kandi uretse kwirengagiza turabizi rwose. Dufatanye kandi tugire umutima wa kimuntu, imico ya kinyamaswa tuyamaganire kure. Hanyuma ubwenge n'impano dufite tubikoreshe twiyubaka kandi twubaka abandi, maze tugere ku byiza twifuza. Dukwiye kubaka imibereho n'imibanire myiza ya rubanda, kandi mu byiciro byose. Ni ngombwa kwerekana ibiboneka mu mibanire yacu bikwiye gukosorwa, ariko tunagaragaza ibyiza dukwiye gukomeraho, kugira ngo twubake ahazaza heza kandi twifuza binyuze mu kwidagadura no gutarama. Dukwiye gutanga ubutumwa bwubaka abatwumva, kandi ntidukwiye gusubira inyuma ngo dusenye ibyiza twubatse, ahubwo dukwiye kubishimangira. Ni umwanya w'abato kubyaza umusaruro aya mahirwe, ariko abakuru nabo ni umwanya wabo wo kwibuka umurimo ukomeye dufite wo gutegurira abato icyerekezo baganamo, bavana amasomo mu ngero nziza tugenda tubaha, dore ko imitekerereze yabo iba ikijegajega, bivuze ko bashobora guhuhwa n'umuyaga uwo ari wo wose, naho waba uturutse aho ariho hose. Ntidukwiye gusiga isi uko twayisanze nk'aho ntacyo twaje kuyimaramo, ahubwo isi ikwiye gusigarana ibimenyetso by'uko twayinyuzemo, abazadukomokaho bakabivanamo amasomo azabafasha mu buzima bw'ahazaza.